Ibaruwa Kigali Ugushyingo 2022 Impamvu Ubusabe kurungana Mukunzi rungana Nejejwe no kukwandikira ibaruwa ngira ngo ngusaba ariko nanakubaze maze ibinyagihumbi mbitsira ijambo umbabari rusome witonze kandi uzansubize tuganire ibi wabikuye wabikuye kuri za nyanga nature wabikuye ku mana mbyemere cyangwa nawe wabigabanya ukiri munda nkuko binamba yavukanye igeno ryo kurucengerera maze aho ni waba warashyushye maze wo kwibuka iwabo wambe wowe ukigira iwabo wambuka ugatera witanda ubu ngo wihazo hazi ndani ngiye yaraye usivukana inziga inzingo z'inzagwa ari kere na byeri niterebyo wakuroze ntiyakarabye bimira utanakarabye we ngo uguhaye amatu yagurana itabi taburi bubuta bushyimba ikimbu yiterenye igishyimbo ngo ingoma idahora ni igicumba kicumuza abagabo harya ngo umwana avamo umutwaro n'icyo atakwikorezwa abato ntibagapfe basi se niba uri umutware nyuma yo kwisoma uzayitwariye inkuru nziza ntibayitangwe dore nyanditse iminsi ngo gucire ku mayange uhere kuhinduka amahindu honde hinduka utazatuma rusaza na gahindurwamo karutera intimba wakarwambitse agatimba urayisoma umutima muke wo mu rutibu ese ubundi mpamvu nyemerera ngo uhereho musore ngo nubundi ubuterara bwibanze ubuwe wakanabaye imbanza niko batema yeze ubundi ko numva ngo ibitwenge by'inkoko bishirira mu kwayuraho ntuzayiruhura subize harya ngo mujye muvuga ko ijambo ry'umusizi ari nk'arimwe ry'umworo rihugira muri henga mvuge hayinya yaziburu yabange mbe babura yaje ubu ngo ukora rucire hasi kugiriye akanama umushyire hasi ukubwiye kari mu mugira imyasi imyenda utangurana ufata ipasi buri munsi utubungiye gutega pasi hondi wigize umwami guhora urimba nta gakoro birangana kubura roho n'ukwica buhoro buhoro ntibyagakwiye kuguhoraho ngo ntukikoze ikoti mugani wa Bosco icyo yayunguruza gukingiriza umubiri dore inshwa bari wazihimbiye vision na misi y'ubungo ni ugusaza konti rugira nk'inganzo bajigimwa ngo mubyita ngo iki kiniga amazi yari hagati mu rurimi iyi minsi noneho sinzi ibyo wikoze turi ku businzi masi je ngagashahara kose niseze nako gasida ntukigatinya ngiba mbidafite ifaranga ubu gushuka abanyampinga nicyo kikuranga ntunarambiwe ubwanjye yo muri cya gisigo ngo mpaka igisiga kirurerwe kizimene nda ngo ntukinacurikirizamo inzoga ngo urashaka icyafashwe ubwo ugaca wivuga nka rugeramo ibungu rwa seka jeje muri to kwa rugigana uti ndi umusore w'ishema rwose sinshoboka ku nkomera imakaka ya semujanga nuko ese mpamvu koko ntaso nisorekeye kwitereka ngo ubyita kwiyereka ngo ishuri ntukinarimeka ahisha ruvuga ngo urayoka ibishenzi nibyo wirwemo ibishego nibyo wirwa uvuga ngo asigaye isi zakwereke injangu yaraye hanze bayita iki umenya ariko umwambari w'umwana atakigenda nka se ahubwo yarahindutse sebuga nimungirira urukara hambere umugabo yari umutwe w'uruga akamenya gutwenga igihe cyabyo ariko agatanga amaboko akubaka u Rwanda akamenya gufora akamenya kumasha akamenya kwivuga akamenya kwitonga akamenya guhiga akamenya guhiga akamenya guhinga akubaka urwe kandi ugasanga urwacuzira umwanda umwanzu umwaku n'ibindi byago uzabimenye wowe akawe ni ukubyuka wa museso wa kare ikirari zanyo ni za mbere impamba ku rutugu bwa mbere ari kugana hari za kare mu gukora ko ruri imbere kurushwa n'intinyi yo bajanga uburere koko bene rufigi bashaka kuguruka niba nayirya ibyo basigaje nimaranira amajana ka wa majoro ajigije wibereye igara Kigali rubavu bugari na mbavu ngo utazati baba wahindutse kimwe twajyaga twumva mu bisakuzo ngo ni icyamutanze kwambara karuvati wowe icyo urata ni ukugendera mu mavatiri bigurira kugihagazega musore ntunyumve nabi sindi gahuta inyuro mpamvu singamije kugukomeretsa mbaye bwanza buke kunama njye numva bavuga kugira imana gira uyimo rwamahe Fata iyindi paje nkugereho nyampinga nako mpinga nzima muheka beza cyane b'u Rwanda mbita kiza na mukobwa hari yabyemeza muratatsi izina n'ikibera inka yayindi kandi yiswe na ndangamira rutagwa biziminega inkuba zesa mu bihugu kacikaje gusa mbabazwa nuko benshi muri mwe baboneje urubyaro batarasabwe tuti turashimye batarasamye amashyi menshi batarasanye nabo biyise ibyangamo ibyizi ngo na assassinzi bagenda n'inshinge ngo na agasene bya bisaza bitagira isesemi iyo biri bahonze bakora sine iby'iyi minsi rwose sinzi haraho merutse kurya ubunyano tumaze ibyumweru ibi bibiri bitagira icya gatatu dushyingi n'imana y'u Rwanda koko nk'ibi warabisinyiye ese nkundwa nduzi y'imbura gihano koko iyo ugenda igitondo ugataha ikindi umupira w'umweru ukaba umuhondo akari keza ukaba nk'imondo akamurenza impinga aricyo wihigira abakaguhonga ubita cyangwa bakaguhunza ubita cyabya ubuzi kariwe mutima warwo ejo cyangwa ntuzi ko inkondo iva ku mukuzo
umugabo uvuga uburimengo yahuye n'undi ubuvuga basuhuzanyije ati mbese uko njuga ni nako nawe ujuga ati twahuye duhwanye da. Ubu ngo uzaba ka mushiki wa Ruzamba Mukesha Jabiro abasharangabo wagezeho batoza ibyombo atesuru ni rwo ruhombo yamara kuba igihombo sekuru kirima ati ngo usimbuje nyamashaza kinungana nyamagana bakamuha urw'amenyo. Nyirakambagaza yariye karungu uriko agatsinda ndangurura wiringa uti icyo nanze ni ukwihiringa kamupa gasuka iryoshye wajya kugenda ukikosha wamara kumwara ngo waribeshye nk'aho wari utaragucyashya unera agati kikubiranyije wahaguruka kakaya gutera di none wenda bitabaye ibi wazavuga ngo igishamaje ngihari uko ntagucyashya nguko imfura nzimisubiza nka se none se nkundwa ko ari weje uzarubyari ukaruhekera ukitwa umubyeyi bambe iyo wishe ntugiririrwa kandi yimiye mu gisigati bigenda kwakundi gusa icyo nicyo ntakwifuriza mwari nawe musore hinduka intwari dore ntacyo bitwayira abanza icyo nakoze igaheruka. Nyuma yo gusoma iyi baruwa ndenda agapapuro ntimuzagace ahubwo muzagaherekanye kagere n'ibwota masimbi iyo za Taranta na Toronto Hongo Kongo na Kongo nireregi na byaretwe nk'umwuzuro w'igasabo mbaye mbashimiye mugihe nyitegereje igisubizo cyanyu kiza ikizavamo tuzawure twinigure dutarame igicaniro gicumba umuco wacu zira ubucika ngaho murame mu nka murambe mu ngabo.